Okay, reka twongeye tubasuhuze kandi tubifurize byiza mwe mukomeje kudukurikirana mu rugendo duhora tugenda umunsi ku munsi twizera yuko mumeze neza. Abenshi mukunze kwibaza ese ubworozi by'umwihariko mu Rwanda murabizi yuko inka yageze mu Rwanda 1746 ngira ngo ku ngoma y'umwami Yuhi wa kane Gahindiro, ngira ngo mwagiye mubikurikirana cyane ko twagiye dusanga mu Rwanda hari nk'amoko, icyo gihe hari nk'amoko abiri y'inyambo ndetse n'inkuku, ariko hari zitarakunze kuboneka cyane. Inyambo hamwe na hamwe usanga ari nkeya kuko ni inka zifite umubyimba munini, amahembe maremare kandi ateze neza, aho henshi bagiye bazikoresha cyane mu bihe by'imyiyereko, murabizi ku ngoma ya cyami, ndetse na n'ubu bashaka kuzisura abenshi bazisanga mu Rukari, ni mu majyepfo. Ariko ro biratangaje kuba noneho hari abaturage navuga ngo bageze bavuga ngo reka none natwe tuzorore. Niyo mpamvu twifuje kuhagera aha ngaha mu murenge wa Kaniga, turacyari mu karere ka Gicumbi kugira ngo turebe ese koko burya birashoboka, ese bigenda bite kugira tunazirebe ko benshi bamwifuza kuzibona kuko ziba ziteye neza cyane ku muntu uzireba, cyane ko mu birori by'umuco ahenshi bakunze kuzifashisha kuko zitambuka neza ku buryo uzibona abona ari ibintu binogeye ijisho. Ngira ngo tugiye kuzisura aho zibyagiye kugira ngo banatuganize, dukore n'ikiganiro gitoya n'ababa bari kumwe nazo cyangwa na ba nyirazo, kugira ngo tumenye n'abatari babizi mu bisobanukirwe, n'abakiri bato mumenye inyambo ni bwoko ki, ese ziteye gute. Benshi mwabyiye mubyiga mu bitabo, benshi mukayibona mu makaye cyangwa barimo babigisha, ariko ni byiza no ko munabibona mwe mukiri bato kugira ngo musobanukirwe byinshi kuri byo, kuko inka ni ikimenyetso gikomeye cyane ku Banyarwanda, by'umwihariko mu Rwanda ni ikirango gikomeye, yaba ibijyanye n'ubushuti, umuntu yaragukundaga akaguha inka bigaragaza yuko akwishimiye. Ngira ngo turazosobanukirwa byinshi bigiye birushijeho, kuko nanjye byinshi ntabwo mbizi, ariko turi kumwe noneho n'ababirimo umunsi ku munsi turagenda dusobanukirwa. Reka rero dukomeze aho ziri hano imbere gatoya. Urabona rero ko tumaze kwinjira nyine aho inyambo ziri. Ndabizi mwari mufite amatsiko, nta nubwo muzizi, ariko noneho mugiye kuzibona kuko murabona y'uburyo zigaragara ni nziza, zibereye ijisho, uburyo ziba zimeze neza, ziteze amahembe, zinambaye. Ariko reka byinshi nanjye ntabwo mbizi, kuko ibyo tuzi n'ibyo dusoma mu bitabo nyine mu mateka, ariko ubu ngubu ndahari kugira ngo nganire noneho n'umusaza. Byaba byiza atangiye atwibwira. Nitwa Metere Rutinywa Rugeyo. Basanze hano, ngira ngo hano ni ifamu, ni yanyu? Ni yacu. Abenshi rero twari tuzi yuko nta muturage uhemerewe korora inyambo, ariko tuzisanze aha ngaha, muradusobanurira uko bimeze. Umuturage ashobora korora inyambo, ariko si bose. Ntabwo ari bose, biva ku bintu byinshi. Ushobora kuzorora kubera ko uzikunda, ushobora se no kuzorora kubera ko bishoboye. Niyo mpamvu batari bose. No kuva kera, ariko jye nazisanze no mu muryango. Nazisanze mu muryango, nanjye nkomeza kuzorora kuko nakuze nzikunda. Ariko byageze nyine n'igihe birenga umuryango tugatekereza ko zikwiye no gukomeza kubaho. Zikwiye gukomeza kubaho. Urareba ukabona inka z'amahanga zigenda zirushaho kugenda arizo ziba nyinshi mu gihugu, ugasanga rero abantu batagerageje ngo bongere bazorore, zagera igihe usanga ntazigihari. Wenda tugenda nuko ndi kubona zigenda ziduhunga, ariko tugenda tuzeye.
bazahamagare zigaruke zitwegere, ariko dushaka gusobanukirwa ko hari abana benshi cyangwa urubyiruko dufite mu iyi minsi batazi inka, amateka y'inka yageze mu Rwanda gute, byagenze gute, munyure mu magambo makeya. Inka zo twarazisanze, twese twarazisanze, ntabwo ari ikintu gishya mu gihugu no mu bantu, ngira ngo watangiye ubivuga usobanura igihe zagereye mu Rwanda, kandi dusanga zunze ubumwe n'Abanyarwanda, dusanga navuga ngo ni mwene nyina w'umuntu. Urabizi inka zikora ibintu byinshi, iyo tuvuga ko ari mwene nyina w'umuntu duhera ko buriya kugira ngo uve indimwe n'umuntu muba mwarasangiye ibere. Izi nka rero dusangira ibere, ndetse akenshi ugasanga niba navuga ngo ziradusigira, kuko inyana ibanza kuri nyina, twebwe tukaza kubona amata nyuma. Ariko si ibyo gusa, hari n'urusobe mu muryango w'Abanyarwanda n'inka, no mu bijyanye n'ubukungu bw'u Rwanda, haba mu gihe cya kera n'icy'ubu. Inka rero ntabwo wayitandukanya n'Umunyarwanda ngo wirirwe uvuga ngo yaje ryari Umunyarwanda, ubwo waba ugiye kure. Nabyo birahari, ariko ubwo wareba n'igihe n'Umunyarwanda yabereyeho. Tuvuga ko inka ifite agaciro kanini cyane cyangwa igisobanuro kinini ku Banyarwanda cyane, bikomeye cyane, bikomeye, kuko nakubwiye ko igize ubukungu bw'Abanyarwanda kuva kera, ariko noneho bigize n'umuryango, nitangiza umuryango. Gute muraza dusobanurira, kuko hari abato bakeneye kubimenya batabyumva, wenda tunagenda tunaganiramo gake gake. Itangiza umuryango, inka iyo umuntu agiye kubaka ari umusore n'inkumi, bagomba kujya wumva ngo bafate irembo, barifatisha inka, bajyana inka y'imfatarembo, igihe kikagera ukazajyana iyo gukwa. Ubwo urumva ko abantu batangiye kubaka umuryango, bari mu muryango bakomokamo, bariho barubaka uwabo. Urumva ko byose byatangiwe n'inka. Igihe rero kiragera ugakwa inka, igihe kikagera kazabyara, umubyeyi akabyara bakamuha amata, ndetse ukikora n'ubukwe baza no kugutwikurura bakakuzanira amata. Ngira ngo niba ujyaho ibyo bintu bibera byo gutwikurura, ujya ubibona ko babazana amata bafite uruhare runini muri uwo muhango wo gutwikurura. Ubwo urumva ko ari ya nka n'ubundi igihuza abantu. Rero ubwo ni mu gice cyo gutangiza umuryango, ariko birakomeza, abantu bakayihana, bakava indimwe. Umuntu wahaye undi nka ugasanga yahuje imiryango n'ubundi. Abantu ntacyo bapfanaga, ariko inka irabahuje kuko umwe yayihaye undi. Igakomeza yubaka, ihuza abantu, igahuza imiryango. Gutyo kera, mu gihe cya kera ndetse n'ubu ngubu, wasangaga inka imwe abantu bahanye ihuje umuryango munini cyane, kuko inka ntabwo nayiguhaga ngo mbe imvuga ngo ni we nyihaye, ni umuryango wawe n'abana bawe bakabimenya ko yavuye mu muryango wanjye n'abandi bagukomokaho. Ugasanga rero ituma Abanyarwanda bagenda bunga ubumwe. Ibyo rero ni byinshi, hari zo batangaga bakagororera n'abantu babaye intwari ku rugamba, ugasanga hari zo bahaye abantu b'abanyacyubahiro bagendereye igihugu nk'u Rwanda kuva kera, n'ubu birahari. Ugasanga rero inka mu Rwanda irakomeye, kubona ikindi wayigereranya nayo kereka Umunyarwanda nyirizina gusa, ariko ikindi wabona cyo mu Rwanda wagereranya n'inka ntabwo wakibona. Ariko uko mubisobanuye ni byiza cyane pe, biranumvikana, ariko mugiranyije mu bihe byo hambere n'ubu ngubu, urabona koko ya nka igifite agaciro nk'ako yari ifite mbere. Tuvugana nubwo twavuga ngo yatangizaga umuryango, n'ubu birahari, ariko si henshi. Uragenda ugasanga byasimbuwe n'amafaranga. Ibyo mubivuga hirya. Buriya rero ibintu by'agaciro ni igitangaza. Ibintu by'agaciro buriya icyo abantu bumvikanyeho bakagiha agaciro. Nakubwira ngo Umunyarwanda agaciro yahaye inka karagoye ko tuvuga ko ni nako ifite nta giciro. Igira agaciro, ntabwo igira igiciro, kuko ntacyo wabona. Iri yunze ubumwe n'Abanyarwanda.
umwana w'umunyarwanda arakubwira ati yampaye inka data, ntawe ubimwigisha. Uzagenzura utwana duto ku ishuri uzasanga birahira ngo yamuhaye inka se, akantu kamukomati yampaye inka. Ibyo ntawe uba warabimwigishije, nuko asanga biri mu muryango, agasanga biri mu muryango w'abanyarwanda. Rero inka kugira ngo uyumve neza, wumva agaciro kayo nk'uko ubimbajije, nakugereranyiriza. Reka nguhe urugero rutoya. Abantu ku isi baragiye barumvikana, baravuga ngo zahabu ifite agaciro, ariko ndakubwiye ngo uyambaye mu ijosi ubu ngubu no ku kuboko ntabwo bakwirukana umwana ku ishuri ngo ushobore kumwoherezayo. Ariko uraguma ukavuga ngo wambaye ikintu gifite agaciro, naho ziri mu mabanki bazibitse ziba mu nzu, nawe ukataho gake ngo agende agira uwafungurira. Ariko abantu barumvikanye ngo zahabu ifite agaciro gusa. Abanyarwanda nabo rero bumvikanye ko inka ari zahabu yabo, izatangiza umuryango, ikatuma umunyarwanda akira, igakiza ubutaka atuyeho, ibindi akeneye akabibona, igakiza ibidukikije. Urareba ibiti byose uko bisa, ubuzima bwabyo bwubakiye kuri izi nka zihari. Ugiye aho biri inka zitari ntiwasanga ariko bisa. Urumva rero abanyarwanda inka bayihaye ako gaciro, nabo babyumvikanaho, haba kera n'ubu rero iragafite. Nguhaye urwo rugero rwose ni nk'ibyo byo kuva umuntu muhura afite zahabu ariko uyirarana ubusa, ntawe ukata kuri zahabu ngo ntawe ukata kuri zahabu ngo abana cyangwa ariko inka yo ibyo ntibyemera. Iyo ihari ibyo byose ntibikugeraho, ntabwo bikugeraho. Ni zahabu rero, ubwo mbishatse kubigereranya n'ibyo wumva vuba. Ntabwo nayita zahabu kuko zahabu burya igira n'agaciro, yo igira igiciro nako. Barumvikanye ngo irakomeye gusa ariko igira n'igiciro. Inka rero ku munyarwanda nta giciro n'agaciro. Ni mwene nyina w'umuntu. Iryo jambo ryiza twaje tugarukaho, kandi urugero utanze ni rwiza cyane. Ariko dukurikije wenda ibyo dusoma, ibyo twumva cyangwa mu mateka, abati Nyambo wenda zari zo kumurika mu gihe cy'ibitaramo, zikagenda mbese nyine akaba ari zo kwerekana mu birori. Ese niko bimeze? Nyambo ntabwo zishobora gutanga amata, ntabwo zatanga inyama, bimeze bite? Yampaye nka fandi. Amata yo n'ubu ngiye kuyaguha yazo, zitanga n'amata meza cyane. Amata meza, aryoshye, afite ubwiza n'uwayanyweye nawe ukabibona ko nawe aba mwiza, rigatemba. Kandi amata yazo arahagije. Amata arahagije. Hari inka wenda z'amahanga bavuga ngo nizo zifite menshi, ariko buriya hari igihe abantu batabigereranya neza, kuko amata yazo arakomeye. Ushobora kujya ahantu bakaguha agacupa ka ji idafunguye, undi bakamuha litiro 10 bashyizemo amazi za ji, nawe kamwe kawe wajya kukanywa nawe ugasukamo bikangana nayo bya bindi. Rero amata y'izi nka ntabwo aba ari make, ahubwo igipimo cyayo kiruta ya ziriya z'amahanga nk'uko nkubwiye, uko ji idafunguye iruta ifunguye. Ni ikintu rero cyiza, akaba na meza, zikagira amata, amavuta y'amata yaza akagwa abantu neza. Ntabwo ari mabi ku buzima bw'abantu. Rero none amata zirayafite, ni nacyo zifite ahubwo. Nacyo zifite. Wenda hari bagereranya ibyo bipimo, ariko nakubwiye ko bibeshye, kuko bafata ibipimo bakagereranya ibitagererana. Nukugereranya ibifunguye n'ibidafunguye. Naho hazira ikibazo. Birumvikana cyane, urumvikana ko n'amata koko ziyatanga kandi tuvuze ko ngwaho kuko mubivuze. None hari icyo twari tuzi ku Nyambo nyine kera, nkuko nakomeje mbivugaho cyane no mu birori by'umuco, ziragenda zikiyereka. Ese uretse kuba zatanga amata, zigatanga umukamo, iyo gahunda hari ubwo mujya muyiteganya, kuko urabona uburyo ziteze koko ni byiza pe, bibereye ijisho. Avuga ati wenda nzashyiraho umunsi runaka ziyereke, abantu baze barebe, bishime, banezere. Nawe urava hazi kwiyeretse, urava hazi kwiyeretse, urava hazi kwiyeretse. Ziriyereka nibyo, nkuko ubivuze kera byagendaga, n'ubu niko bimeze. Urazitoza zikagukorera ibyo ushaka ko zikorera abantu. Nibyo cyane. Ni inka yumva vuba, ikumva nyirayo, ikumva icyo nyirayo ashaka.
ikanakumenya mukamenyerana nayo kurusha izindi nka nyinshi ariko ngira ngo ntabwo urugero